Hello? Hello? Yego kandi rekanze mbwire umwana gufungure ntabwo nari nzi ko wahageze. Sawa. Oui, boss. Yego. Ko narinje kubareba se none nkaba nsanze hafunze. None sara turuka he? Ari hano reka mwohereza za kufungurira. Yego reka mutegereze. Kato. Kadogo. Ubwo ntabwo uba wumva umuntu uri gukomanga ku gipangu, kuki utamufungurira? Fungurira umuntu uri hariya ku gipangu. Ariko abashyitsi bino minsi bo birirwa banesha umutwe ngo mfungure buri kanya ndabarandura. Niwe ushaka bosi? Ariyo. Yarimo. Bosi, umuntu wambaye ibikoresho bimeze kuriya niwe washaka? Nakubwiye ngo fungurira umuntu wireba ibyo yambaye. Wowe wambaye ibisa bite? Aje iwawe. Nabona ko atari ku rwego rwawe. Fungura ku rwego rwanjye si urabo. Ni karibu. Aremeye. Senoneho. Nyura hano cyangwa hari? Nyura aho ngaho uzamuka. Yes, I did. Gukura. Yes, ubundi sha ntakintu wari wibwira buriya ra? Ntakibwira nise bosi ko utuntu akantu gafaranga ntakigenda. Gukora. Ko nawe uri gukura muri iyi minsi? Ngiye kuvuga nibyo ariko. Ase bakobwa b'iki gihe baba udafite akantu ukagira ikintu muvugana na? Ariko ikibazo si agafaranga. Ikibazo ni ukubitekereza cyangwa ashaje cyangwa byare kunaniye ashaje. Urabona ibintu byarangiritse hafi ntakigenda ubu ngubu, ni ukubanza n'ubundi umwana akazagera mu myaka za mirongo ingahe? Oya, ikibazo si icy'akantu. Ese ubu se waba uziranye na bosi nkanjye? Kavuga ngo akantu ko? Ngawe se bosi. Icya mbere nzagutwerera. Bosi, mwerera ntiwayitungamo umugore koko? Nari kuzagutwerera 500, ubwo nkwaye nka miliyoni ntabwo byaba bihagije. Harimo inzu hariya, niba ari ikibazo cy'inzu, si ifite inzu se hariya? Ibamo bapangaye n'abakuramo. Wagiye kumva inzu?
Ese shaho ko wabuze koko byakugendekeye bite kutagikoma? Shaho iminsi sinzi utuntu twari tumugisha. Ego re. Shaho koko ntukidusura. Ahubwo njyewe narinzi wenda ko washwanye na madamu ukaba utakigera hano. Oya, ahubwo muri iyi minsi ndaje mbipange mbasure, nanjye ndabakumbuye. Ese ubwo kuba utambwira, ese ubwo harya ubwo ubundi? Tashiru fitera. Ewe, damu fiteri karaho, usina usanzwe. Usanzwe, fuse, hari umwana w'inshuti yanjye, ni umwenjeniyeri. Kandi nababereye hari, nagiraga mu guhe burya, we kuzajya kure y'umuryango, ujye hafi y'umuntu tuziranye. Umva nawe da, umva nabyanga koko, ubu nakanga umuntu ndangiye, noneho umukire nkamwe. Oya, ikibazo si icy'umukire, ubwo ikibazo aba ari ukujya nyine ngo imiryango ikomeze isabane. Oya, niko bimeze, nanjye sinshaka kujya kure y'imiryango pe. Noneho, reka nze muhamagare, mubwire ejo azaze kudusura. Noneho nawe uzaze, noneho mbahuze shaburiya. Buriya nyine iyo uri kumwe n'umugabo warangiwe n'umuntu w'inshuti biba byiza, ntabwo ari kimwe no gusanga ubonetse wese. Oya, nta kibazo rwose, ngomba kuhagera. Sawa, ubwo gahunda ni iy'ejo, saa yine. Sawa, abandi bategereje kandi murakoze cyane. Sawa. Umva. Bihise birabaye. Hey, no, you're going to be a good guy. No,
Yego ragastire. Yego boss. Guhaye 1300. Yego boss. Naye. Agende. Yego boss. Nzanzo amene. Eh yego nda. Ngora na ka telefone ka tachi. Ngora nesho, nesho sai. Eh. Yego ndazino kana ngora. Nanye natuma bincika. Niko bimese. Yego boss. Sour boss. Okay.